Ekipe ya Rayon Sports ikomeje imyiteguro ikomeye mbere yo gucakirana na Rutsiro ku munsi wa 27 wa shampiyona y'u Rwanda mu mwaka wa 2025-2026. Amakuru agezweho agaragaza ko Murera yamaze kugarura hafi abakinnyi bayo bose bari baravunitse, barimo Emery Bayisenge, Didier Mugisha, Ndikumana Sumani, bose bamaze gutangira imyitozo kuri uyu munsi. Hari kandi Bigirimana Bedi watangiye imyitozo yoroheje ndetse na Kwizera Olivier wari umaze iminsi yaranze mu kuza mu myitozo nawe yamaze kugaruka. Gusa umukinnyi umwe Narindwa Aimable niwe ukiri hanze kubera imvune. Ese kugaruka kw'aba bakinnyi bizafasha Rayon Sports gutsinda Rutsiro no kuzamuka ku rutonde? Wowe ndagusabye kugira ngo wumve iyi video, unkurikire wumve iyi video paka irangiye, umenye byinshi ku myiteguro ya Murera n'itsinzi zayo zitegerejwe n'abakunzi bayo muri iki cyumweru. Mu gihe shampiyona y'u Rwanda igenda igana ku musozo, aho buri mukino uba ufite uburemere budasanzwe, ikipe ya Rayon Sports iri kwitegura neza kurusha mbere, yerekeza ku mukino uzayihuza na Rutsiro. Ni umukino uri gutegerezanyijwe na benshi amatsiko menshi, atari gusa ku bafana ba Murera ahubwo no kubakurikirana hafi ya bose shampiyona yo mu Rwanda. Ubusanzwe mu bihe nk'ibi by'umwaka w'imikino, amakipe menshi abarwana n'ibibazo by'imvune z'abakinnyi cyangwa umunaniro, ariko kuri Rayon Sports ho ibintu birasa naho bihinduye isura mu buryo bushimishije. Mu minsi ishize iyi kipe yari yahuye n'ikibazo cy'imvune mu bakinnyi b'ingenzi, ibintu byari byatangiye gutuma abafana bagira impungenge ku hazaza h'iyi kipe mu mikino isigaye. Ariko inkuru nziza ku bafana ba Rayon Sports, inkuru nziza ku isaro ry'i Nyanza, ya kipe tuzi ko ikundwa n'abantu benshi. Abakinnyi benshi bari baravunitse bamaze kugaruka. Aha niho ibintu bitangira guhindukira icyerekezo. Amazina nka Emery Bayisenge, Didier Mugisha, Ndikumana Sumani bongeye kugaruka mu myitozo yuzuye, ikimenyetso gikomeye cy'uko ikipe igarutse mu buryo bushimishije. Iyo urebye uburyo kandi abakinnyi bagarutse, wumva neza Rayon Sports igiye gukina umukino nkaho ari indi isanzwe. Oya, uyu ni umukino ushobora guhindura byinshi ku rutonde rwa shampiyona. Kugaruka kw'abakinnyi bisobanuye kongera imbaraga mu bwugarizi mu kibuga hagati, ndetse no mu buryo bwo gusatira ibice byose by'ingenzi mu gutsinda uyu mukino. Sabo gusa kandi hari na Bigirimana Bedi wari umaze igihe atagaragara kubera imvune, ariko ubu yatangiye imyitozo yoroheje. Nubwo ataragera ku rwego rwo gukina iminota myinshi, kuba ari kumwe n'abandi mu myitozo bitanga icyizere gikomeye ku bafana. Naho Kwizera Olivier yari amaze iminsi adakora imyitozo kubera ibibazo bye bwite, nawe yagarutse, ikindi kimenyetso cy'uko ikipe iri gusubira ku murongo. Gusa nk'uko biba mu mupira w'amaguru, ntibishoboka ko ibintu byose bijya ku murongo umwe. Umukinnyi umwe rukumbi bamwita Narindwa Aimable niwe ugikomeje kubura mu myitozo kubera imvune. Nubwo ari igihombo, nikibangamiye cyane ikipe nk'uko byari bimeze mbere, aba bakinnyi bose bakiri mu mvune. Uko imyitozo ikomeje, biragaragara ko abatoza bari gushyira imbaraga mu gutunganya uburyo bw'imikinire bushobora gutungura Rutsiro. Hari ku kwibandwa ku muvuduko, guhererekanya neza umupira, mu gukoresha neza amahirwe make abonetse. Ibindi byagiye bibura mu mikino imwe n'imwe nibyo bari kwibandaho kugira ngo barebe ko bazatsinda Rutsiro. Ku rundi ruhande kandi, Rutsiro nayo si ikipe yo gusuzugurwa, ni ikipe igira imyitwarire idahoraho ariko ishobora gutungurana igihe cyose. Ibi bituma umukino urushaho kugira uburyohe n'amatsiko, kuko nta ruhande na rumwe ushobora kwinjira mu kibuga rwumva ko rwamaze gutsinda mbere y'uko umukino utangira. Rayon Sports nizeye nashidikanya yuko uyu mukino wa Rutsiro, bitewe n'uko yabonye umukino wa Gicumbi, itagomba kugenda yihagarazeho izi ko igomba gutoragura amanota 3, ahubwo ni umukino ukomeye, ni ikizamini. Iyo urebye rero uko Rayon Sports ihagaze ku rutonde, iri ku mwanya wa 4 n'amanota 43, birasobanutse ko gutsinda uyu mukino ari ingenzi. Itsinzi ishobora
kuyegereza amakipe ari imbere igakomeza gutuma inzozi zo guhatanira igikombe zikomeza kuba nzima, ariko gutsindwa byashyira igitutu gikomeye ku bakinnyi ndetse n'abatoza. Niyo mpamvu uyu mukino atari umukino gusa usanzwe, ahubwo ari ikizamini gikomeye Rayon Sports igezweho. Ese kugaruka kw'abakinnyi ndetse n'umutoza byitezwe yuko ari buze kuba yagarutse? Ese abafana baraza kubona Murera mu buryo basanzwe bamenyereye, cyangwa ikirangirire mu matsinda no guhatana kugeza ku munota wa nyuma? Ibisubizo byose biri mu kibuga, ariko ikizwi neza nuko uyu mukino uzaba urimo amarangamutima, ishyaka n'ihangana rikomeye, ibintu byose bituma ruhago iryoha kuyireba ndetse no kuyivuga. None uyu mukino k'abakinnyi bose ba Rayon Sports bagarutse baraza kuwutsinda, wowe urabibona ute? Wowe mereza uko ubyumva muri comment, ariko nyabuneka ntugende udakanze subscribe niba utarayikora, like niba waramaze gukora subscribe, ubundi duhure mu zindi nkuru.